Niwe rwose. Alo? Yego, garafure. Ese ko mwirukase mukagenda mutajyanye umugeni wanyu? Umva bro, twabonye mutangiye kugigira, uranzi ngewe nahise mbikwama. Ngo mugira mute? Shakisha ukuntu uzagurisha ubwonko ugura amatwi. Mukecuru, rwose ntabwo nkumva. Ariko umukecuru ninde wa ruzingo? Jya ngana na nyoko. Umusaza w'intarumikwa nkanjye ngo ndi uruzingo? Umvura uruzingo rw'umwonjo mubi. Mukecuru, uganira nabi pe. Ako kantu ko kunyita umukecuru, Mumbeshe. ako kantu bumemukiye, niko kuncumita icumu mu rubavu furema. Yampaye inka Rwabutogo, turi mu masonga ya Magirigiri. Ubwo tukwite nde? Banyita mama w'abapape, maso y'inyana, Pamela Baji. Ibyo ni bikunangira, uzasubire kwiga. Ayo mazina yawe se ari mu irangamimerere cyangwa we yatoraguye ku muhanda? Ngaho nyumvira, barayi izina ntirikwijije umuntu. Ntabwo ugomba kumenya uko nitwa, ntabwo uri data. Aha nta mwanya wo guharira nawe wakirara. Ahubwo se mbwira, umugeni muragaruka mu mujyane cyangwa? Nkaza ko tumutwara mu mahoro, ubu mugiye gukomaho. Ohereza akakonyaki aho ngaho. Agakonyaki se ubwo nangahe mwakabyaramo? We ntaribi, wohereza indege ebyiri. Twe turakomaho sengisi. Twigurira gato. Tukore ko kakonyaki gatoya. Wowe wohereza indege ebyiri, turikomeraho sengisi, twigurire gato man. Amaye inka, uransaba indege ntagira n'igare. Ariko petit frere, wajya ubiniga man, we ntabwo uba ushobora. Bari ngo kunsaba indege kandi ntagira n'igare. Shavi, nawe uri uwa fake. Indege ni 1000 wakina. Ahubwo se bakwatsa indege zingahe se? Niyo mvugo se yo ku muhanda? Nk'iyo ni 1000 fo. Yewe, nimuze nimugaruke, nta kizo ndege murasanga nazisize ku idirishya. Muze rwose, nta kibazo. Aha, ako kana ko tujya guhita dutezamo man. Mubanguke rwose, muze, muze. None se ubwo man? None iki? Ko ni single, nawe ukaba uri single, nta kuntu twara yagwana? Ngo iki, mukecuru? Wese nushona tuzirabure man. Ariko wa gikecuru we, waracyambaye nk'igisazi. Njyewe urabona ibyo bintu ngewe nabikora? Yewe, ongera usubiremo, petit frere. Uri igikecuru kimeze nk'igisazi, kimeze nk'igihirimbi. Yewe yewe yewe, umva petit frere nkubwire, iryo jambo nzongera kumva urivuga, singiye kubeshya zahita ngukuramo muzitsa cyangwa ibwenge. Tuzahita tugushoreje. None umuntu muzima yambara ibyo bintu by'ibitakaragaski? Urashaka ibyo uzakuriramo, ibyo bintu by'ibikabutura bijombyemo imyugariro, ko mperuka kera bahindiraga inka? Umva ve, ujye usobanukirwa umwambaro uwo ari wo. Iyi ngiyi bayita boyfriend, urumva ari ukuntu ivuga, kandi ahantu wayikura uretse Dubayi honyine. Barayitegera. Usobanukirwa ibyo ari byo mwana. Indege. Uzi ko man iriya kabutura, iriya pantaro wabonye wagisaza we, uzi ko man ikurura inyama se?